Ndabatashya bakundwa mu Mwami Yesu, mbifurije igitondo cyiza. Nejejwe cyane n'abantu mwese mukunda iyi twibature, kandi iyi twibature imaze gukora ku bantu benshi, imaze kugirira umumaro abantu benshi bitewe n'ubuhamya muduha muri comments ndetse n'ubwo mutwandikira kuri fone zacu. Imana ibahe umugisha. Reka rero dutangirane n'isengesho ry'uyu mwanya, dukomeze gahunda. Data, tugushimye ko uri mu ruhande rwacu. Sengeye buri muntu wese tubanye muri iyi twibature iki gitondo ahabwe umugisha, agirirwe neza n'Uwiteka. Amen. Rero we tubanye kuri iyi tariki, Imana iguhe umugisha. Reka dusome ijambo twihuse, kuko tugiye gusenga birambuye. Ijambo dusanga muri Zaburi ya 121 umurongo wa mbere kugeza ku wa gatatu, iryo jambo tugiye gusengeramo. Imana iguhe umugisha. Indirimbo y'amazamuka. Nduburira amaso yanjye ku misozi, gutabarwa kwanjye kuva he? Gutabarwa kwanjye kuva ku Uwiteka waremye ijuru n'isi. Ntazakundira ibirenge byawe ko biteguza. Ukurinda ntahunikira. Amen. Iri niryo jambo tugiye gusengeramo muri uyu mwanya. Aha ngaha uyu muririmbyi waririmbye indirimbo ngo y'amazamuka, yavuze ngo nainua macho yangu nayona milima, ndubura amaso nkabona imisozi imbere yanjye. Hari igihe umuntu yubura amaso akabona imisozi. Imisozi isobanuye iki muri sisitemu ya Bibiliya? Imisozi isobanuye ibigeragezo. Imisozi isobanuye intambara. Hari ijambo rivuga ngo wa musozi we wiyita nde imbere y'umugaragu w'Imana Zerubabeli? Hari uriya musozi uba uvuzwe n'ibigeragezo, mbega n'ibintu bituma utareba imbere, utabona imbere. Iyo bavuze imbere, bavuze imbere heza, utabona ibyiza. Hari abantu benshi cyane baravuga ngo twari tuzi ko uyu mwaka twinjiyemo ugiye kuba umwaka tugiye kwishima, none korona naho irasaze muri uyu mwaka, ndetse n'amakuru atari meza dukomeje kuyumva. Ariko ndagira ngo ntangaze ngo ubutabazi buva mu ijuru buraje mu izina rya Yesu Kristo. Uyu mwanditsi aravuga ngo nubwo nubura amaso nkabona imisozi. Haleluya. Aravuga ngo ubutabazi bwanjye hari ahantu buva. Aho hantu rero ubutabazi buva n'ubutabazi butavangiye, n'ubutabazi butananirwa. Abantu bananirwa, imiryango yananirwa, ibihugu byananirwa, ariko aho ngaho ubutabazi bwaho buhava, ntago bujya bunanizwa. Nta kibasha kubunaniza na kimwe. N'ubutabazi bw'imbaraga, n'ubutabazi bukomeye, ni ku butabazi ngo ku Uwiteka. Atangira rero gusobanura aravuga ngo uwaremye isi, ku Uwiteka waremye isi, niwo butabazi bwanjye buturuka. Ku Uwiteka waremye isi, agashyiraho isi, nta nkingi ubona. Haleluya. Nta nkingi zifashe iyo si. Twese tukayireba, twese tukayigenderaho, tukavuga ngo mbese inkingi z'isi ziri he? Mbese inkuta zifashe isi ziri hehe? Uwiteka waremye isi. Haleluya. Uwiteka waremye isi yose, niwufite ubutabazi. Tujye gusenga muri kino gitondo tuhamagara ubutabazi, ndetse n'umuntu wese udukurikiye yinjira mu butabazi bw'Uwiteka. Haravuga ngo gutabarwa kwanjye kuva ku Uwiteka.
ariko nanone aho hantu harantangaje gutabarwa kwanjye kuva ku Uwiteka Imana y'iteka ryose yabayeho iriho kandi izahoraho Imana itazasaza ngo yitwaze akabando Imana batazaroga Imana Imana itazakorerwa kudeta Imana Imana we mbega Imana we mbega Imana iyo Mana ngo niho ubutabazi buturuka iyi Mana ngo niho ibyiringiro bituruka iyi Imana ngo niho imbaraga zituruka ndagira ngo dusengane muri kino gitondo ndagira ngo duhamagare Imana muri twibature mu izina rya Yesu Kristo Hamagara ubutabazi bwawe duhamagara ubutabazi bwawe muri famili yawe duhamagara ubutabazi mu bana bawe duhamagara ubutabazi mu misengere yawe duhamagara ubutabazi buturuka ku Uwiteka hari ubutabazi buturuka ku Uwiteka hari ubutabazi bw'imbaraga hari ubutabazi bw'ubutsinzi hari ubutabazi bw'amavuta adasanzwe hari imigozi iri gucika hari imivumo iri imivaho mu izina rya Yesu Kristo mwitinya mwihagarika umutima mu ijuru hari imbaraga zikiza indwara zose mu ijuru hari imbaraga zivanaho ibyorezo byose mu ijuru hari imbaraga zivanaho amadeni yose ndasenze ngo amadeni arangire ndasenze ngo ibiguhagaritse umutima birangire ndasenze ngo ubukode burangire ndasenze ngo iyo ndwara yari kuri irangire langolo tabandi andi yazanga yakatakozo hayamini hambri dizonde lola lahorge mandi zanemai zozu izola tralo bridigando baizini bangolo ba ya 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 sanda ya ya kota kaya ye brindizo dimondum vichuero chimana chigutkwichira igisuzuguriro kirakuvaho igisuzuguriro kirajya kure yawe ubuhamya bushya ndabwumvise imbaraga nshya ndazumvise umuriro udasanzwe ndawumvise lotre de vola waciri ubutsinzi waciri amavuta adasanzwe mu izina rya Yesu amen reka mvuge ngo gubwa neza kandi wakira ubutabazi muri kino gitondo Imana ibaho umugisha ni byiza rero ko mu gihe wakiriye imbaraga nk'izi amavuta nk'aya ugeza n'abandi ho ubutumwa bwiza ugasharinga iyi video God bless you turongera nimugoroba bye bye mwari kumwe n'inshuti yanyu Prophet Claude amen